aha ni iwanjye. Ni wawe. Iyi ni inzu yawe. Ni iwanjye. Imana ishimwe cyane. Yes. Jima urababara nawe kubabaje wahozwa nande. Yumva ko hari aho bamuhohoteye, leta nayo ni umubyeyi irashishoza. Ibyamubayeho wamutera amabuye? Oya, ntago byamubayeho. Hari umugani wacenga umugabo mbwa aseka imbohe. Genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Mubyeyi, urashaka ko umwana wawe agubwa neza akaba afite ubuzima bwiza kandi yishimye? Nta kindi, mugurira ikinyobwa cyiza cyane Sana Juice. Sana Juice zirimo amoko atandukanye, hari orange, mango ndetse na apple. Izi zose kandi zuje intungamubiri ushobora gufasha umwana wawe kugira ngo ubuzima bwe bumere neza cyane. Umubyeyi kandi wohereje umwana ku ishuri ntiwibagirwe kumupfunyikira Sana Juice yo mu gakombe. Iramufasha kwiga neza kandi umusaruro we w'amanota bituma wikuba inshuro zirenga 20 zose. Mubyeyi, nimba ufite abashyitsi mu rugo, ibirori bitandukanye, ubukwe, inama, isabukuru n'ibindi byose, akiriza bakugannye bose. Sana Juice urayisanga kuri boutique zikwegereye, supermarket ndetse no mu maduka ajya atandukanye. Sana Juice ibiceri 200 gusa, ntubirenze. Sana Juice. Wow. Reka mbasuhuze n'abashimira abantu bose bakurikira urugendo online TV, mukomeze kugubwa neza cyane. Ni Sam Gakire na Jerry ku rugendo, mbabwira ngo abantu bose bari kureba iki kiganiro turi kumwe muri rwa rugendo. Abantu bagana mu mujyi, reka mbarangira ahantu heza ushobora gufatira amafunguro. Ni muri Gift Restaurant, ni restaurant iherereye mu nyubako ya Kigali City Tower, iranzu ndende, ko ahateganye na TDM kuri floor ya mbere, muri etage ya mbere hari restaurant nziza ishobora kuguha amafunguro ushaka. Hari ama promotion ku bintu bigiye bitandukanye, kuri pizza, ku binyobwa, ku bantu bakundaga sembuye hari promotion z'inzoga zigiye zitandukanye. Hari ndetse n'umuziki, igisope, hari karaoke, no muri weekend baba bari kumwe n'umuhanzi. Ni muri Gift Restaurant rero, urahagana bagufashe, bafite amafunguro meza cyane. Nimba uri mu mujyi, mu rugendo rwacu rwa buri munsi tubabwira ko dutembera. Uyu munsi narindi kuva ahantu bita Nyagatare. Mpita nibuka ko hano hari inshuti yanjye bamwita Senyuva François. Bimeze bite? Ni sawa, ni sawa. Bimeze neza? Bimeze neza. Duherukanye kera. Duherukanye cyane. Uyu muntu rero abantu batari banabizi, ndi mu bantu bashije kubonana nawe cyangwa se kubana nawe mbere ku ndirimbo ye ya mbere. Kuko nakoranye na Makuru arinda, ari we manager we, turamusuje cyane. Nawe n'umuntu w'umugabo akunda impano, arazifasha cyane. Nakoranye nawe byo bitanga higa no kuri Gisupusupu ku ndirimbo ya mbere ho gake. Ubundi nkomeza ibindi, ariko n'ubundi tuba tukiri kumwe. Uyu muntu rero buriya twarabanye, twajyanaga muri interview bwa mbere tukiri gushaka izina, ariko turashima Imana ko hari uburyo Imana yabigenze. Ngeze iwawe rero bingoye, telefone ntayiriho, nabajije umuntu wa mbere aranyobya, ariko Imana ishimwe ko mpageze. Ariko telefone numbeke nayihamagaraga igacamo, ubundi ntico. Yes, biterwa n'amarezo rero. N'amarezo. Yes. N'amarezo. Anyway, umeze neza? Shameze neza, ntari bito. Tugeze mu rugo. Yego, iwanjye mwahabonye. Abonye iwawe cyamamare. Cyamamare hani iwacu Kiziguro. Na madamu nababonye. Yego. Madamu arimo hirya mu kanya ngiye kurya, nabonye mutetse. Cyane kandi mutari buze kumpa, ariko ntago byabo guhumura. Ntago byabo umuntu w'umukitsi urumva tutamutekera byabamo, ntago byabamo. Iwacu imyaka iba yeze, nubwo imbura yego, burya imvura ni nziza, ntago ari kimwe n'izuba. Harya hano bahita ngo iki? Aha ni mu murenge wa Kiziguro. Kiziguro ubu kuvuga ngo hano turi mu mudugudu wa Rubaye. Ariko niho bita hano rwa Gitima nihe? Nepo ho waturutse. Urabona aho waturutse? Urabona waturutse Nyagatare. Karaga santere nabonye naho. Kano nakikira mu ruzi, ni rya soko bita ikira mu ruzi. Kwa mwatatu wajya wumva
dore mwatatu bishatse wajya no kumusura dore we hari hafi mu gatobotobo mwatatu haba ibiki kugira nze kujya kurirayo igitoki cyiza n'agatogo karahari mwatatu ndamusura cyane no kuvuga ngo we ubu ngubu tuvugana urabona ko badushyize no mu kato yego ariko ikintu cyerekeye muri mu kato gute ni ukuvuga by'amatungo byerekeye amatungo ni mu kirya kanyama ubu natwe dutegereje ko n'ubundi abanyabuzima bibi b'amatungo magufi yes noneho batukomorera turategereje natwe ubu inzara yatumaze leta ikiye kureba uko ibibazo binameze noneho bakadukura mu kato ibyo badusaba natwe tukabikora bikagenda neza ubuzima bukagenda neza hano se heza ibiki hano twejeje ibitoki twejeje igitoki ndagikunda ariko kirimo inyama kirimo inyama kandi noneho inyama rero ntabwo nkubwiye ngukize ubu badukize mu kato ko zidahingwa ariko ntacyo n'amashaza arahari wa wabonye ko dufite n'uruzi reka tubanze tugane ariko anyway uba ahantu heza yego nimvuga ngo uba ahantu heza nk'umusitari nk'umuhanzi ufite izina kandi mu Rwanda ndetse no hanze yarwo ntabwo ndaba mbeshye ko uba ahantu heza none se turebye hano hantu ni iwawe cyangwa urakodesha njyewe aha ni iwanjye ni iwawe iyi ni inzu yawe ni iwanjye Imana ishimwe cyane iyo ubabaje Imana irababara nawe kubabaje wahozwa nande nawe kubabaje wahozwa nande babwire kandi iyo Mana nziza mbabwire kandi iyo Mana nziza ugishibuka bakigutwite irakumenya igatera igikumwe niyisubiraho niyo murinzi gitare ndamya nawe atakubana gitare ndamya nawe atakubana ni Imana ikomeye ni Imana isubiriza igihe tishimwa Mana wow Imana iguha umugisha cyane ako karimbo rakarimbye numva mwana ari kukaririmba nubwo atari buze kugaragara muri kamera ngwino hagarara hano uririmbira abantu ntago abana ntago ari we twaje kuganira iyo ndirimbo wari ngaririmba twumve mukamana iyo babaje urababara nawe kubabaje wahozwa nande nawe kubabaje wahozwa nande mbabwire kandi iyo Mana nziza mbabwire kandi iyo Mana nziza ni Imana ikomeye ni Imana urakoze cyane witwa Fiona we witwa nde Kayeru witwa nde Kayeru oh Fiona na Kayesu mumeze neza cyane okay ndaje namwe basore mwe mu gihe hari ambaze cyane okay n'abakobwa bawe aba n'abakobwa banjye hari ufite abana bangahe ufite abana batatu Fiona Kayesu nande nigena Manuel ni byiza cyane turi wawe urugo rw'umugisha cyane impamvu kwa turi iyo ndirimbo isubiriza igihe nta handi itagukura Imana yagukuye he ni ukubanga Imana yankwa ahantu haremereye ubu ntabwo nkiri wa wundi ucurangiye igiceri cy'ijana ubu tuvugana mfite priority yo kuvuga ngo ngomba guhamagara meya w'akarere nkamubwira ati ngeneye gutaramira Abanyarwanda ibyo ndabyemerewe ariko mbere ntabyo nari nemerewe yes wow ni byiza cyane reka tubyishimire cyane noneho wenda tutari twajya cyane nkanashimira meya wanjye meya wanjye bamwita harya aka ni akarere ka Gatsibo ni Gasana Richard nawe ndamushuje cyane
naramuka arebye ikiganiro kiri ku rugendo yes yumve ko ko musuhuje Gisupusupu. Gisupusupu amusuhuje. Cyane. Gisupusupu rero abantu wenda mu minsi ishize ntabwo abantu baherutse kukubona mu itangazamakuru, ntabwo baherutse kubona indirimbo yawe. Duherukana umunsi turi mu mashimwe akomeye yo kuvuga ngo ni nabwo turi gushima Imana yari gukuye muri gereza, uhita uhimbira ndirimbo. Ubu noneho Gisupusupu abantu bamaze iminsi batabona aho ugiye mu biki ubwo tugusanze mu rugo. Murakoze cyane, maze igihe ndi mu rugo ariko indirimbo yo yarakozwe. Ariko noneho hari umugani baca ngo udafite arya nk'umurwayi, kandi utikoreramo atega tegereza. Nubwo utegereza kwa boss papa. Yes. No kuvuga ngo manager wanjye. Ubwo ni aremuko. Yes. Niyumva biri mu nshingano ze. Yego. Nanjye niyo mpamvu njya mvuga ati ese ko ndi umusitari kandi abaturage ko bankunda. Ese bimeze bite? Ubwo nuko nyine ariko nizere ko wenda bari hafi. Ari ndirimo ni coming soon. Akantu ka video kagiye hanze k'indirimbo nje nka ako kaba karibanga. Ariko kari hanze ntabwo ari nibanga. Yes. Ano kuvuga ngo ako ngako niko dutegereje. Yego. Umukire n'ubundi. Ya ndirimbo niyo igiye guhita ikurikiraho. Yes, umukire niyumva ko angomba gukomeza ibihangano. Akumva turi kumwe igomba gusohoka. Yes. Okay. Bizasohoka, ndabizi akunda umuziki, ndabizi ubu nawe ari kubitekerezaho. Ni n'umubyeyi nanamukunda wacu, ndanamwubaha. Ni umubyeyi nanjye nkunda kuko namugireho experience. Uriya ubuza akavuga ibintu ntigeze mvuga, bushobora kuhagarara hariya bose wowe ubwawe yiturutse Kigali ugaturuka ukaza ukambeshya uti bose twavuganye, kubera ko mba nzi ko igihe cyose ubona kwandi kwa boss. Niyo mpamvu ubona wowe mba nemeye kugira gute kukwakira. Kuko buri gihe nimba ngiye kwa boss nkakubona, nimba iminsi yose nkakubona, ntago nakumva ko utaba waza atabikubwiye. Ibyo nibyo, niyo mpamvu ubona uba wicaye hano. Ko bose ndamwubaha. Uramwubaha cyane birenze. Ni nabyiza ko wenda nk'umuntu nanjye twigeze gukorana nta kibi cyamvaho cyangwa cyava ku rugendo kijya kugira wenda ibyo gikora ku izina ryawe ribi kibi, cyangwa se ku izina rya boss papa rebo nziza cyane kandi ifasha impano nyinshi zigiye zitandukanye. Umuziki wawe niwo wabyaye iyi nzu. Yes. Wow. Biba byiza cyane. Iyo utari reka turebe ishusho yawe, iyo utari i Kigali, iyo utari gukora umuziki, iyo utari gukora ibitaramo, uri hano. Iyo ndi nk'ubu mukanya tuvuganye nari ndepfiriye mu rutoki. Yego. Nari ndimo ku arutuntu twari turimo gukoresha. Ufite urutoki? Yego. Nje nta kibazo kiba gihari kiremereye, kuko ni ukuvuga ngo ngewe igihe cyose mba ndi muri tsapu, kuko ntabwo wakicara ikintu kikwiza. Ahantu hose uri mu kazi n'imirimo yo mu rugo, nibihe bintu wakoraga mbere ugikora ubu ngubu imirimo isanzwe? Ni ukuvuga ngo nge nkunda guhinga. Yego. Cyane ni byiza. Burya guhinga ni byiza. Ndumva waje ugasanga sinaguze igitoki. Yego. Buryo ntatera wenda umubyare wabo umwe cyangwa ibiri. Ibintu ntago bari byiza. Hakuyuje ugasanga agatoki karahari. Ibintu bari bizuri sana. Ibintu bari bizuri sana kandi turanabyishimira. Biba ari byiza cyane. Hari abantu benshi bamaze, niyo mpamvu nanashakisha uburyo nza hano kugira ngo tukuganirize. Abantu benshi bavuga ati ese Gisupusupu wenda yarazimye ntago tukibona indirimbo ye. Ikindi se Gisupusupu hari nabo numvishije muri bari kuvuga ku mihanda, bya indi baba bavuga nyine byo ku mihanda ati yatandukanye na mukuru arinda, yongeye gusubira ku muhanda, ubo yongeye gusubira kuri wa muduri we n'igiceri cy'ijana. Bimeze biti? Ibwirira Abanyarwanda badukurikiye. Abanyarwanda ubu tuvugana bose ni manager wanjye. Yego. Iyo manager avuze ati wenda amasezerano tugomba kuyasesa, namwe ubwanyu mugomba kubyumva
ugomba kuvuga ati François ndamusezereye aracutse umushaka namubwira gusinyisha ni masezerano yes amufate yes ariko abo tuvugana ntabyo yari yabwira abanyarwanda ngo nanjye ubwanjye mbyumve abo rero babivuga nibibareba ubundi cyambere ni ibikorwa birutaki amagambo ese ufite indirimbo nyinshi muri studio cyane ubu tuvugana Byose ari muku ntaransezera ambwira ati François twarakoranye ubu tuvugana ngiye kubibwira abanyarwanda ko nagufashaga none amasezerano tuyahagaritse ibyo nanjye ngomba kubyumva nkanabyemera ariko mu gihe atarivugira ko ubwe nta mpamvu yo kumushakira icyaha kuko ntago ugomba kuvugira umuntu ikintu atigeze agira ati avuga ibyo rero ni bya bintu bashakira mu mazi cyangwa se mu biryo ibyo ntago birimo nimba yandikuye kavuga ati François turatandukanye nk'umuntu nafashaga abanyarwanda bazabyumva nako isi yose izavuga ati ako mu gihe atari yabivuga ubu ndacyari kumwe na boss papa yego cyane uracyari mu masezerano ndacyari mu maboko ye yes wow ni byiza cyane ntabwo muvugana se gusohora irandirimbo cyangwa biri hafi yes Byose ni umuntu utakurirwamo niba panze akora nk'abazungu urumva niba avuze ati iki kigomba gukorwa niba avuze ati amatariki ntago agomba kurenga ubwo rero mba ntegereje mu nshingano ze abantu bategereza irandirimbo barayibona yes yego ubu se nk'umuntu agukeneye mu buryo bwo wenda nk'ikirori yego ugomba gukata kwande kwa boss papa niwe ukifiteho uburenganzira ubu nta muntu waguhamagara afite akabari hafi oya ibyo akabari pana maneno yumva ko yifite agomba kuvugana na boss kuko aracyafite mu nshingano ze kuko ntago aravuga ati twatandukanye ngo abanyarwanda babimenye ndetse uzi ko niyo umukinnyi ikipe ivuze iti turarangije amasezerano barabimenya nawe ubwe akajya kwigira gute kwishakira ahandi ariko ubu tuvugana turacyari kumwe muracyari kumwe ni byiza cyane ntabwo kumbuye gutaramira abanyarwanda ndumva ninjye ubizi ubu ngubu nyine ubwo nawe arabyumva mu nshingano ze hari igihe narinzi ko ningusanga mu rugo ndasanga wambaye nk'umuntu nyine ariko ndabona n'ubundi wambaye nk'umustar nta kibazo iyo uri mu rugo so uba watembereye yego usa n'umuntu wantunguye nyine wamamagaye imbere wumva telefone yaciyemo sinabyitaho kubera ko nari ndi mu kazi yego ariko nyuma nza kugufata maze kugufata n'ubundi wambwiye ati mvuye ahantu kure ariko ndanga kugira ngo nyure ku rugo yego niyo mpamvu ubona twicaye wakoze cyane hari nk'abantu badukurikiye bashaka kuvuga ati ese François nyuma y'uko afunguwe hari ibyaha yari yasizweho n'ibindi ubu noneho ubuzima bwawe bumeze ute n'abantu muturanye jewe no kuvuga ngo biriya mbega ni nk'ikinamico kuri ntabwo njya mbyitaho mu cyongereza baravuga ngo is past ibintu byaciyeho ntibigaruka ntabwo bigaruka yes no kuvuga ngo ibyo ngibyo nanjye mbyumva nk'uko namwe mu byumva hari coming soon cyangwa se integuza y'indirimbo yawe iri hanze ariyo nari shimwa mana oya hari akavideo bafashe muri studio kari hanze k'indirimbo yawe kari kuri Instagram ya Muku ya boss papa kariho nakabonye nakinteguza y'indirimbo yawe uri gukora muri studio iri mu njyana y'amapiano ari nako avuga ngo nge nkunda amazi siniyoberanye umwana iyo mubonye ndaprofita yes ariko tunyogwe pana maneno ko nago turimo umuntu ntiyabihuza oya ntiyabihuza na bira wari urimo oya
ntabwo avuga ati ntabwo twabihuza ibyo bifite kategori yabyo. ntabwo avuga ko inspiration y'ina ndirimbo yavuye muri bera wari urimo. Oya ibyo ntabwo birimo. Yes. None se unywa inzoga, iyo umuntu yanyweye ararya akanezerwa. ati umwana mubonye ndaporo nyine uzarebe iyo wamenetse, ariko ari akantu kagira gate uhita utekereza. iyo udatekereje ni akazi kawe. nkunze kubuze ngo hari aho nabuze ngo ntituzishinge ubushyuhe, tujye turya akagabuye. akagabuye ni iki? Akagabuye ni madamu wawe. Yes. ibyo ntibihagije. ntaramenye ubushyuhe bukoresha abantu iki? icyaha. ariko iyo wimajiniye ntabwo ugomba kubukoresha icyaha. inshuti yawe Ndimbati arafunze, ari mu bantu muri video yawe. ndakeka ko atari nimwe ndetse. Yes. ndumva ari muri ebyiri. ebyiri. nanjye ndakeka ko mu gihe twabaga turi no kumwe Ndimbati nawe yabaga ari umuntu uri aho hafi. ubwo tujya ku Rwanda cya gihe ubwo twaturi kumwe na Ndimbati wawe hafi. Bene byamubayeho warabyumvise? Cyane nabikurikiye cyane rwose. ibyo ngibyo nge sindi umucamanza. Yego. ibyo ngibyo nta nubwo nanabyinjiramo cyane. ni ukuvuga ngo ibyago bigwira abagabo. Yego. nyine niyumva ko hari aho bamuhohoteye, leta nayo ni umubyeyi irashishoza. ibyamubayeho wamutera amabuye? Oya ntabwo byamubayeho. hari umugani wacenga umugabo mbwa aseka imbohe. Yego. nge simusetse. Oya nifuza ko nge twavuga ko ari bwa bushyuhe. Oya wimbwira wijyana ku ndirimbo ibyo wibijyana ibyo by'ubushyuhe. ibyo ngibyo nibimureba. Yego. nkuko nanjye bambwiraga byarandibaga. simuciro n'iteka. kuko ibyago bigwira abagabo. wamusabira imbabazi? Jewe ufite uburyo aho ngaho twatugiye naba nivanze iki mu butabera. ubutabera bufite akazi kabwo. Yego. nanjye ibyo ngibyo ntabwo nubwo nanabyinjiramo cyane. ibyo Ndimbati ni ibyanjye. ijambo ryawe ryihumure kuri we niriye? icyambere nk'ahantu ari nawe urahazi. ndahazi. Yego. nashikame Yego. amenye ko Imana ariyo ya mbere. Yego. niyumva ko iyo Mana niyumva ko niyizera Imana. ariko noneho ikindi cyambere cyahura kiyemerera. Yego. cya kabiri ubwo twaba dutandukiriye n'ubundi. reka Imana irurema nge mwifuriza ko yavayo. basi mu isengesho ryawe navuga mu isengesho ryanjye navuga ati Imana babarira Ndimbati. Yego. Yes. aze abone muri sinema nyarwanda. Yego. abantu bongere bamubone. iki kintu namwifuriza. nicyo tumwifuriza. Yes. urakoze cyane ni byiza. noneho rero hano turi muri quartier yawe n'ubundi mu kanya no kumva natangiye gusonza. oya ibiryo biri hafi. inaha mu mwagakiza. inaha hano haba urwagwa, haba rwa bitoki. hano tuba ukuvuga ngo kugira ngo urabona imibyare, ibitoki birahari, ibisururu. kanjye se ntanywa inzoga ndanywa iki? uranywa mitsingi yabura se cyangwa se? ntabwo nywa inzoga. ni ikibazo. uranywa fanta zirahari? fanta zirahari. Yes. atari fanta se ndashaka ibintu gakondo. gakondo se umutobe nawe urahari udasembuye? n'ikigage kidasembuye bwa bushera. Yes. ubushera burahari cyane. wabonye ko n'amasaka ndumva wanaciye warayirya. nta kibazo gihari. ibintu ni fureshe. burya aho imvura yishe ntabwo ari kimwe n'aho izuba ryishe. nyuma y'uko ubaye umusitari ubanyutse n'abaturanyi bawe, njye nta kibazo dufitanye. baba banishima banambaza batari ko se indirimbo ufite iyo utari hariya natwe turababara. ntabwo ati rero mwe mutuze, umukire niwe boss. nk'umuntu ubaye abantu windi ujya utambuka ngo bashaka kugufotora be bagira uti barahari baba bishaka gafoto ibintu nk'ibyo. uretse ko yewe ndumva ko iyo nari mu rugo ndipfira mu rutoki. witwara ute kugira ngo izina ryawe utaryangiza? abantu batazavuga ngo twamubonye ari kunywa bwa buyoga yasinze. oya ibyo ngibyo nzirana nabyo. Yego. icyambere nimba mfite wenda ubu tuvugana mu mwana nimba nkeneye ka mitsingi. Yego.
atuma umwana akagenda akakanzana nkicara iwanjye n'umugore tugasabana n'abana tukaganira bakandirimbira Gisupusupu cyangwa numvisha indirimbo zawe zose baziza abantu banabyumva cyane abana banjye abasitari ubu turirimbo yo na turi pese nabo mfite uturirimbo ngiye tugomba kwicara tukaturirimba kandi bigakunda n'abana bakanyikiriza yego harya ubu ngubu ninde muhanzi uri gukunda ngewe ubutaha nibwo ubutaha nzakubwira melody ariko nawe ndamushuhuje benshi mu bahaciye batanga ubuhamya. Nari mfite ikibazo cyo kubura urubyaro kubera ikibazo cy'imisemburo mike nari mfite, naje kugana ivuriro Eva Life riramfasha, ubu nanjye mfite umwana. Mu ivuriro Eva Life nayivurije ibibazo by'umwijima n'iby'amabanga y'abashakanye. Mwabyiyumviye, ni ivuriro Eva Life rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha, kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri 0788 Eva Life, icyizere cy'ubuzima. Genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo, urugendo rwiza kandi urugendo ruhire.